Ntimugire ngo nukubura amajo kubura sevi cyangwa sibiro je natorewe guhagarara hano muri nezerwa show. Hey wait, igihe cyose nzajya nzambaririmbira ndagira ngo ariko kuki mutaza ngo dukorane featuring tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu nezerwa show cy'uyu munsi mukurikirana kuri Precision TV buri gihe sibyo ha reka tubanze dusuhuze abakunzi bacu batwandikiye benshi cyane turabakunda n'ukuri turabakunda iki kiganiro tugikora kubera mwebwe tutagikora ngo mugikurikire mucyumve muduhe ibitekerezo twakwiyicarira da munyemerero dushimire Heart of Africa idufasha kugira ngo ano mashusho abagereho ushaka gukoresha ubukwe fite ubukwe ibirori byari byo byose ewana ibirori byari byo byose ufite indirimbo ubu Heart of Africa iri kuzamura abahanzi ibakorera indirimbo ziri video ku mafaranga make cyane muza mubaganire rero muvugane Heart of Africa ibyo byose irabibakorera ni nayo ituma no mashusho meza abasha kutugeraho ubundi mugakurikirana nezerwa show kuri Precision TV nta mususu nta nishusho rinyeganyega kabisa mubagane rero babakorere amashusho meza kandi bayabahere kugihe dusuhuze rero abantu bo ku Gisozi abakunzi banezerwa show kabisa Gisozi hari Leya ndetse na Venust turabashuhuje cyane nezerwa show natwe turabakunda abari Kanombe ba Jibuba ni benshi shuti zacu turabakunda n'ukuri pe kabisa duhari kubera mwe niyo mpamvu turi hano dukomeze rero tubabwire kabaye abagande niko bari abagande bari mu kuvuga ngo kaba badeko abakora umwuga w'uburaya bajya kubukorera mu Bugande birakazi ngo ubu ngubu ngo hotspots cyangwa se aho bakunda gutegera ewana ngo nuko hasorera numbaze rero igikurikiyeho buriya tuzababwira ayo ni amakuru dukesha ikinyamakuru kimwe cyo mu gihugu cya Uganda ubwo rero ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo mube muretse kugenda ukomeze mukorera murakora mufashe rero dushimire bike ni karamu nziza cyane yandika neza kandi ntago ikibira wayisanga hariho hose kuri boutique iyo ari yo yose bakaguha bike ku giciro cyiza ukeneye no kubagana ahantu bari bakorera hano mu mujyi wa Kigali muri chic banabikugereza ahantu uburi koresha bike rero n'ukuri nimba ugiye no gusinya ku kintu icyo ari cyo cyose koresha ikaramu bita bike kuko ni ikaramu nziza cyane rwose ikindi Charina Nina abakunzi ba Charina Nina berekeje muri Ghana bagiye muri Ghana kabisa bagiye muri Ghana bagiye gukorayo featuring tubifurize rero kuzagira ibikorwa byiza no gukomeza akazi keza kugira ngo bakomeze batere imbere shuti bakunzi banezerwa shore tuba tubafitiye agashya buri gihe ni ukuvuga ngo tuba dufite akenshi n'inyurabwenge inyurabwenge y'uyu munsi igira iti hariho abantu bakeresa cyangwa bakinisha ababyeyi babo n'abantu umubyeyi w'umumama ni ikintu gikomeye cyane yaba mubi yaba mugufi yaba muremure yaba igikara cyangwa inzobe ni mama wawe ni umubyeyi kabisa sibyo umubyeyi aba ari umubyeyi n'umukinisha hari n'abagira ibibazo nyine ugasanga ababyeyi barabataye hari igihe aba yarabuze ukuntu abigenza ariko uko biri kose ni umubyeyi akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu ni ukuri bantu waba ukuze waba ukiri mutoya
ufata umubyeyi wawe nk'ikintu gikomeye nk'impano Imana yaguhaye waba utakina mufite nabwo kandi muri wowe azaguma ari mama wawe kubera yuko nawe umusimbura mu kiganiro cyacu cy'ubutaha tuzabagezaho niyo umubyeyi yapfa ntago ajya apfa ngo agende ahubwo abari mu bana biwe ibyo rero tuzabakorera ubusesenguzi naho ubutaha tubibutsa yuko kugira ngo mutugezeho ibindi ibitekerezo ibyifuzo mwatwandikira kuri 0-7-22-20-982. Mwakoze kubana natwe rero naho ubutaha.